Reka twongere tubasuhuze neza abakunzi ba Gubwa Neza TV, mwaramukanye amahoro. Uno munsi twishimiye rero kubana namwe, ariko nanone ni ya nkuru itari nziza tugiye kubagezaho. Nanone mu rukiko Jean Paul yasubiye mu rukiko rwa Nyarugenge rwisumbuye, aho yagiye kuburana ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo kugira ngo abe yakurikiranwa ari hanze, kuko hamwe n'abametere biwe ntago bigeze bishimira umwanzuro urukiko waba warabafatiye. Rero Jean Paul nguyu bamujyanye mu rukiko rukuru. Aya ni amafoto yafatiwe ku rukiko rukuru rwa Nyarugenge rwisumbuye. Inshuti rero za Jean Paul, abavandimwe, abantu bose yagiye aha ibyishimo se cyangwa mwagiye mukurikirana inkuru ze, nagira ngo mumube hafi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mukurikirana amakuru ye, mumenye Jean Paul ibyo biherereye he, birangiriye hehe, ibindi tubiharire ubutabera. Ariko ntabwo nabura kubabwira ku nkuru za Jean Paul, kuko ni umunyamakuru mugenzi wacu. Yafunzwe azira gutangaza inkuru, arashinjwa ibyaha bigeze kuri 4. Kimwe babaye nk'abagikuraho. Ni ukuvuga rero Jean Paul aracyakurikiranwa kuri ibyo byaha byose aregwa, ariko ko urukiko rwabyanzuye ko agomba gukurikiranwa afunzwe, kuko ibyo byaha ari ibyaha bikomeye. Ariko abamwunganira bakavuga ko ibyo atari ibyaha byatuma akurikiranwa afunzwe. Rero ntago banyuzwe n'umwanzuro w'urukiko, nibwo bahisemo kujurira muri ya minsi itararangira. Rero ubujurire bwabo barabwumvise, ubusabe bwabo, niyo mpamvu bagarutse mu rukiko kugira ngo baburane iyi minsi y'ifunga n'ifungurwa, kugira ngo abashe gukurikiranwa ari hanze, kuko bumva ko nta cyaha bakoze gikomeye cyatuma akurikiranwa afunzwe. Kuko ibyaha Jean Paul byose aregwa ntabwo abyemera, nta cyaha na kimwe yemera hamwe n'abamwunganira. Ariyo mpamvu bari gusaba gukurikiranwa ari hanze. Rero turahababera mu rukiko, turahababera tubakurikiranira uko bimeze. Ikiri buve mu rukiko turongera tugende tubabwira uko bimeze. Rero inshuti za Jean Paul Nkundineza, mwakunze muri benshi, mwakurikiranaga ibiganiro byiwe, mukomeze mumube hafi, mukomeze mumukomeze, abamusura bazamusure. Ni ukuri Jean Paul hari abenshi yagiye aha ibyishimo, nubwo umugabo atajya abura ibimukoma mu nkokora uwo ari we wese. Ibyabaye kuri Jean Paul n'undi yenda yagerwaho n'ibindi, aracyari mugenzi wacu, ntabwo ari igicibwa. Niyo mpamvu rero dukomeza kumuba hafi, abamuba hafi mube hafi, abamusura musure imiryango ye, mukomeze kubana nawe. Ni mugenzi wacu. Rero reka dukurikirane aya makuru uko bigenda, icyo urukiko ruri bwanzure, kandi turakomeza tubibabwira. Mube hafi umuryango we, mube hafi, ubundi ibindi byose tubiharire ubutabera. Niba ari ibyaha yakoze abikurikiranweho, niba kandi abumwera agataha agakurikiranwa ari hanze, yenda babona ari ibyaha bidakomeye, ibyo byose turakomeza tubikurikirana, tugende tubibagezeho byose. Tuzagenda tubabwira ko imyanzuro izagenda ifatwa kugeza Jean Paul afunguwe cyangwa afunzwe, byose birashoboka, ntawamenya, ibyo tubiharire ubutabera. Rero bakunzi ba Gubwa Neza TV, turabagezaho amakuru uko bigenda, mukomeze mudukurikirane, mukanda like, mukora na subscribe, kugira ngo izi nkuru zose hamwe n'izindi mujye mukomeza kuzibona mu buryo butabagoye. Mukomeze kandi kudushyigikira kugira ngo tujye dukomeza kubaha inkuru nziza, kandi inkuru iyo ari yo yose tuyibagezeho uko yaba imeze kose. Intego yacu ni ukumenya ibibera muri iyi si tukabibagezaho. Rero bakunze ba Gubwa Neza TV, ntimujye kure, mu mwanya turababwira uko birangiye. Turababwira uko imyanzuro yafashwe n'urukiko, niba bari buyitangaze cyangwa se niba bazatanga undi munsi wo kuyitangaza. Ariko ibyo ari byo byose turababwira uko birangiye, niba Jean Paul yenda asubiyeyo cyangwa se niba Jean Paul azarekurwa. Ibyo byose rero muri aka kanya reka tubiharire ubutabera icyo bugiye gukora, turababwira uko bimeze. Inkuru zose turazibakurikirana, Jean Paul uko byagenze mu rukiko, ibyo byose turahababereye. Rero ntimujye kure y'amasikirini zanyu zo kuri Gubwa Neza TV aho muri hose. Reka mbabwire mwirirwana amahoro y'Imana, amahoro y'Imana abe muri mwe, umugisha w'Imana ubataheho. Ni ukuri tubasaba umugisha kandi inkunga yanyu yo kudukurikirana nayo turayibashimiye. Rero mukomeze mukurikirane Gubwa Neza TV.